Ndakumbuje kandi nongera kuba ikaze mu cya kiganiro mukunda muri benshi kiganiro cya anti coronavirus campaign ni kiganiro kigaruka ku cyorezo gihangayikishije isi muri rusange kugeza kuri ubu cya COVID-19 nkuko nakomeje kugenda bibabwira COVID-19 ni icyorezo cyangwa se ni virusi iterwa n'udukoko duto cyane tutagaragara usanga dukunze kwandura mu bijyanye no kuba twandura mu buhumekero ugasanga umuntu ntago ari guhumeka neza ndetse umuntu akaba yagira umuriro mwinshi umuntu akaba yagira inkorora umuntu akaba yagira ibicurane ndetse n'ibindi bitandukanye kuri uyu munsi rero turagarutse kugira ngo turebere hamwe ese iki cyorezo kigeze hehe ku isi haba mu bihugu bitandukanye byo ku isi muri Afrika se byo byifashe gute ese mu Rwanda byifashe gute duhereye hano mu Rwanda ku munsi w'ejo hano ubwo narindi muri kino kiganiro ku manywa nabwiraga ko abantu bafite COVID-19 mu Rwanda bamaze kugera ku mubare wa 89. Ku munsi w'ejo nimugoroba Minisiteri y'Ubuzima mu itangazo yasohoye yavuze ko abantu bagaragaye noho hiyongera abandi 13. Ni ukuvuga ngo 89 kongera 13 abantu baba 102. Kuri uyu munsi rero tubafitiye inkuru nziza yiriwe itambuka hirya no abantu bafite inkoranyambaga imbuga nkoranyambaga abantu mukoresha amatelefoni agezweho ya smartphone amakuru muri iyi minsi ari kwihuta cyane ariko ni ibintu bishimishije kuba amakuru ari kwihuta abantu bakabasha kuyabona bitabagoye sibyo n'amakuru yo kuri telefone kandi abantu muri iyi minsi bafite umwanya wo gukurikira amateleviziyo amaradiyo mukabasha kwiyumvira uko byifashe uyu munsi rero hari inkuru nziza ko hari abantu bane muri babande 102 kuri ubu batashye bavuye kwa muganga bakize COVID-19 ibi ni ibintu byo kwishimirwa cyane cyane nizera ko abantu mudukurikiye iyi nkuru niba bagezeho cyangwa se nabo nabyumvise nonaha mwishimye aho muherereye niba abantu batangiye gukira hari icyizera ko iki cyorezo cya COVID-19 tuzakirwanya kandi tukagitsinda nk'abanyarwanda kandi nk'isi muri rusange abantu rero mugenda mubabona ku mafoto cyangwa se ku mashusho kuri televiziyo zanyu aho batashye ubona ko bari gupepera ubona ko bishimye cyane gukira iki cyorezo navuga ko ni ikintu ni igitangaza nk'igitangaza kuko nta muti nta rukingo iyi ndwara irabasha kubona nuko uvuga ko rero abantu bari kwikira ni ibintu bitangaje ni nk'Imana iri kubyikorera ndetse ikoresheje cyangwa se ikoreye mu baganga bari kubavura bakabasha kubaha imiti noneho bakabasha gutangazwa ko bakize kugira ngo rero umuntu akire iyi COVID-19 bisaba kuba abaganga ya minsi 14 bamwitayeho bakamuha imiti cyangwa se bakamukurikirana umunsi ku munsi ariko nanone ntabwo bavuga ngo ku munsi wa 14 bose ngo abantu bose bamaze 14 bakurikiranwa bahise bataha oya niyo mpamvu rero kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo abaganga bahisemo kuba bacyura abarwayi bane barimo abanyarwanda batatu hakabamo n'umurundi umwe bakaba abarwayi bane batashye kuri iki cyumweru ibyumweru bibiri birashize abanyarwanda turi mu cyo twita wenda akato turi muri gahunda ya guma mu rugo twese ni ukuvuga ngo nta muntu wemerewe guhura n'undi nta muntu wemerewe gusura undi ariko nanone ibyumweru bibiri ubuyobozi bwafashe tubishoje hari inkuru nziza yuko hari abantu bamaze gukira COVID-19 ni ibintu bishimishije rero nk'abanyarwanda ni inkuru nziza ndetse tugomba kwishimira tugakomeza no gufata izi ngamba tugakurikiza aya mabwiriza kugira ngo uyu mubare w'abakira ugende wiyongera noneho aba bareke kuba bane abijana na babiri bamaze aba basigaye ni ukuvuga ngo niba ari 102 bari barwaye ubungubu muri rusange hamaze gusigara abantu 98 niyo mpamvu rero dushobora kuba twabirwanya cyangwa se tugashyiramo imbaraga tukubahiriza amabwiriza ababonetse umubare wenda ugenda uzamuka ukaba uw'abantu bari mu kato twebwe ntihagire ubwandu bushya dukomeza kubona cyane uruhare ni urwacu rero nk'abanyarwanda niyo mpamvu rero abaganga kugira ngo barekure aba bantu ko ari bane iminsi 14 irashize bari kubitaho ariko abaganga muri rusange aba barwayi ko ari bane kugira ngo babashe kurekurwa barabanza bagakorerwa ibizamini bakabapima bakabakorera ikizamini cya nyuma ku munsi wa 14 bamara kubapima ikizamini cya nyuma kigaragaza ko wenda nta virusi bagifite mu mubiri
bakongera bagategereza ayandi masaha 24 kugira ngo byemezwe neza ko uyu muntu ashobora kuba yataha agasubira mu rugo. Ni ukuvuga ngo nyuma y'umunsi wa 14 hashobora kwiyongeraho isaha imwe cyangwa se inarenga kugira ngo abaganga bemeze neza ko uyu muntu yakize COVID-19 ndetse abashe kuba yasubira mu rugo akomeze ubuzima busanzwe. Ariko nawe nagera muri society ntago ari bujye guhura n'abandi bantu kwa kundi cyangwa se ajye kubakoraho uko yishakiye cyangwa ngo areke gukaraba intoki cyangwa se ngo akomeze yikorakore mu maso hoya. Nawe araza aze muri society ariko yubahirize amabwiriza. Ndibaza ko aba bantu bamaze iminsi bari kwa muganga bo noneho baba bafite n'uburyo bwinshi cyangwa se n'ibindi bintu byinshi batojwe byo kuba bakwirinda. Rero ntihagira umuntu ugira impungenge, araho twaye twumva mu bihugu bitandukanye abantu bakize kumva ngo bongeye bararwara, ariko nanone ni uruhare rwabo nk'abantu bakize kugira ngo ntibongere kuba bahura n'iyi virusi ya COVID-19, kuko nabo nibagera muri sosiyete bakirara bashobora kongera bagasubira kwa muganga, ariko nibagera muri sosiyete bagakomeza bakubahiriza za ngamba, bakomeza bagakaraba intoki, bagakomeza bakirinda kuramukanya, gusurana, bakareka za ngendo zitemewe, ubundi bazakomeza kubaho neza kandi bigire akamaro muri rusange. Ni ukuvuga ngo tariki ya 14 Werurwe nibwo Minisiteri y'Ubuzima yemeje ko coronavirus yageze mu Rwanda. Uyu munsi ni icyumweru cya kabiri mu byumweru Minisiteri y'Ubuzima yari yabanje gutangaza ko abantu batemerewe kujya gusurana cyangwa se kujya mu ntara, ingendo zijya hanze zigahagarara. Ingaruka bibiri birashize ariko bishize hari inkuru nziza imaze gusohoka. Ni ukuvuga ngo uyu murwayi rero uba ukize nk'uko narindi kubibabwira asabwa gukora ibizamini bibiri, ikizamini cya mbere bakagishyira ku munsi wa 14 nk'uko nakomeje mbibabwira, aho bakora bakareba niba virusi yamaze kumushiramo. Iyo basanze virusi yashizemo barongera bagasubiramo. Kuvuga ngo barongera bakamukorera ikindi kizamini. Ikizamini bongera kumukorera rero nyuma y'amasaha 24 bo kugira ngo barebe neza koko niba virusi ntayigaragara mu kizamini yafatiwe cyanyuma. Yo iyi virusi itagaragara rero mu kizamini cyanyuma uyu murwayi ashobora kuba yasubira mu rugo nk'uko mwagiye mubibona mu cyumweru cyashize. Hari igitangazamakuru cyabasuye bigaragara ko ari kwibaza ngo twege icyo tuzi nuko dufite coronavirus ariko muri make tumeze neza. Ubona ko ari abantu bari kuvuga, ari abantu bari kuri internet, bari kuri chat n'inshuti zabo, ubona koko aba bantu ko hari icyizere ko ari bazima. Ariko nyine nanone ntago bari guhita bataha hatabanje kubaho ibizamini bya nyuma kugira ngo byemezwe ko babasha gusubira iwabo mu rugo. Mu Rwanda rero nuko byifashe, dukomeze twubahirize amabwiriza kugira ngo aba bane batashye ejo hazatahe n'abandi, ejo bundi hataye n'abandi, birangire iki cyorezo kidakomeje gukwirakwira hano mu gihugu cyacu. Dukomeje rero no hanze y'u Rwanda, igihugu cya Sudani y'Epfo reka tugihereho kuko cyari kimwe mu bihugu bigera kuri 18 ku isi byari bitarageramo iyi COVID-19, ariko kuri iki cyumweru batangaje ko mu gihugu cya Sudani y'Epfo naho habonetse umuntu wa mbere ufite COVID-19. Iki gihugu cya Sudani y'Epfo cyari kiri muri rusange mu bihugu bitanu byari bitaragaragarwaho iki cyorezo ku mugabane wa Afurika, ariko muri ku isi byari ibihugu 18. Ni ukuvuga ngo uyu muturage wo muri Sudani y'Epfo wanduye iki cyorezo cya coronavirus yageze muri iki gihugu cya Sudani y'Epfo avuye muri Ethiopia ku itariki ya 28 Gashyantare uyu mwaka. Ni ukuvuga ngo uyu muntu yaramaze n'igihe kinini, ni ukuvuga ngo ni mu kwezi kwa kabiri yaramaze hafi yaragiye kumara yaratangiye ukundi kwezi kwa kabiri muri iki gihugu cya Sudani y'Epfo. Ndizeza ko abashinzwe ubuzima muri iki gihugu batangiye gukurikirana abahuye nawe, kuko niba yaramaze hafi ukwezi ni igihe kinini cyane, nibaza ko batangiye kumukurikirana kugira ngo bamenye nabo bahuye kugira ngo babashe gushyirwa mu kato. Sudani y'Epfo rero yari mu bihugu ni ibihugu bine, nibeshye mvuga ngo ni bitanu, ni ibihugu bine ku mugabane wa Afurika byari bitarageramo iki cyorezo cya COVID-19 yari irimo. None kuri ubu ngubu ibihugu byasigaye ari bitatu birimo Lesotho, harimo Komore ndetse na Sao Tome e Principe. Ni ukuvuga ngo Sudani y'Epfo yinjiye mu bindi bihugu byo ku mugabane wa Afurika birimo iki cyorezo cya COVID-19. Tuvuye muri Sudani y'Epfo rero reka twerekeze mu gihugu cya Kenya.
kuri iki cyumweru nabo mu gihugu cya Kenya batangaje ko hagaragaye abantu bashya banduye bagera kuri 16 16 bazayongera ku bandi barafite kuri ubu muri rusange Kenya ifite abarwayi ba COVID-19 142 nk'uko mubibona ku mateleviziyo yanyu n'abarwayi 142 noneho abapfuye bakaza kuba ku mubare w'abantu 4 abantu 4 rero bamaze kwicwa na COVID-19 mu gihugu cya Kenya no kuvuga ko muri Kenya naho muri rusange abapfuye ni 4 abakize akaba ari abantu 4 nabo bafite abantu bakize bagera kuri 4 mu gihugu cya Togo muri Togo abashya hagaragaye ubwandu bushya bw'abantu 3 kuri uyu munsi muri rusange abafite virusi ya COVID-19 mu gihugu cya Togo ni abantu 44 abapfuye bakaba bamaze kuba 3 mu gihe abakize bo bamaze kuba abantu 20 muri Togo nuko bihagaze noneho reka twerekeze muri Ethiopia kuri uyu kuri iki cyumweru muri Ethiopia naho hagaragaye abafite ubwandu bushya bwa COVID-19 abagera kuri 5 mu gihe hapfuye umuntu umwe uyu munsi hapfuye umuntu umwe muri Ethiopia azize COVID-19 muri rusange bakaba bafite abantu 43 muri Ghana rero naho reka turebe muri Ghana hagaragaye abantu bashya bagera ku 9 muri rusange igihugu cya Ghana gifite abarwayi ba COVID-19 bagera kuri 214 abamaze gupfa n'abantu 5 abamaze gukira n'abantu 31 aho ni mu gihugu cya Ghana turebe no muri Senegal kuri iki cyumweru hagaragaye abantu bashya 3 igihugu cya Senegal kugeza kuri ubu gifite abarwayi ba COVID-19 bagera kuri 222 abapfuye bakaba ari abantu 2 nuko byifashe ku mugabane wa Afrika muri rusange Afrika nuko yageze kuri iki cyumweru ibyo bihugu nibyo byagiye bigaragaramo ubwandu bushya cyangwa se abarwaye bashya ariko reka turebe muri rusange muri Afrika noneho abarwayi bose hamwe barangana gute muri Afrika muri rusange abamaze kugaragaza ko bafite COVID-19 ni abantu bangana n'ibihumbi 8 ibihumbi 8 bo bamaze kurwara COVID-19 ku mugabane wa Afrika ni mu gihe bamaze gupfa bo bagera kuri 330 nibo bafite COVID-19 ku mugabane wa Afrika mu gihe bamaze gukira ari abagera kuri 700 mu bihumbi 8 barwaye 700 bamaze gukira noneho amaze gupfa ni 330 muri Afrika muri rusange noneho reka turebe ku bijyanye no ku rwego rw'isi uko bihagaze kugeza kuri ubu ngubu hari bimwe mu bihugu ubona ko bikifite mibare minini kandi bikomeje kuzamuka igihugu kuri ubu ngubu kiyoboye urutonde nk'uko mugenda mubibona kuri televiziyo yanyu ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikaba ifite ubwandu bw'abantu bangana n'ibihumbi 321,339 nibo bafite COVID-19 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugeza muri aya masaha turi kuvugiraho noneho kuri uyu munsi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagaragayemo ubwandu bushya bungana n'abantu 9,982 ni ukuvuga ngo abapfuye bashya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugeza kuri iyi saha turiho ni abantu 677 urumva ko haracyari kare ariko amaze gupfa abantu 677 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihugu kiri ku mwanya wa kabiri ni Espagne ikaba ifite umubare w'abantu 130,359 aba bantu Espagne ifite bakubye inshuro ebyiri ni ukuvuga ngo aba bantu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite bakubye inshuro ebyiri abari muri Espagne akaba aricyo gihugu cya kabiri gikurikiye Leta Zunze Ubumwe za Amerika urumva ko muri Amerika ubwandu buri kuzamuka cyane bishoboka aho muri Espagne ubwandu bushya bamaze kubona abantu 4,591 nabo bakaba bakubye inshuro ebyiri abo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zimaze kuba zifite kuri ubu kobo bamaze kugira abanduye bashya bagera ku 9,982 mu gihe bamaze gupfa kuri iyi saha uyu munsi muri Espagne ari abantu 471 urumva ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika iracyayoboye mu bijyanye no kuba bari gupfusha abantu benshi muri iki cyorezo bari kugira ubwandu bushya bw'abantu benshi ni ikibazo gikomeye cyane hakaza rero gukurikiraho igihugu cy'Ubutaliyani gifite abantu 122,632 Ubutaliyani kugeza kuri aya masaha bakaba bataratangaza ubwandu bushya n'abapfuye bashya mu Butaliyani njya mbona iyo tukiri kubitangaza muri aya masaha niba babitangaza wenda babonye umunsi ugiye kurangira
kuko ujya kureba ukubona nimugoroba bakiza abantu magana ngaho ukibaza nabo bahita babonetse ako kanya bikagucanga ariko muri rusange ni uku ibintu bihagaze igihugu cy'Ubushinwa ntago turi bureka kukirebaho kuko kugeza kuri ubu ngubu nicyo gihugu virusi yatangiriyemo ariko noneho kuri iyi saha cyangwa se ubu ngubu tuvugana igihugu cy'Ubushinwa kiri ku mwanya wa gatandatu urumva imbere yacyo hari Leta Zunze Ubumwe za Amerika hakaba Espagne hakaba Ubutaliyani hakaba Ubudage ndetse n'Ubufaransa akaba ibyo bihugu biri imbere y'Ubushinwa bitanu Ubushinwa bukaza ku mwanya wa gatandatu Ubushinwa rero kuri iyi saha ubwandu bushya nibwo tubirebeho cyane bamaze kugira ubwandu bushya bw'abantu 30 kuri ubu ngubu turi kuvugana noneho n'abantu bapfuye ni batatu ibintu ubona ko bigaragaza ko igihugu cy'Ubushinwa cyashyizemo imbaraga kugira ngo iyi virusi ibashe gucika muri iki gihugu dore ko biri kugenda bishira mu minsi yashize abantu babaga ari benshi ariko kugeze kuri iyi saha abapfuye ni batatu gusa mu gihe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abamaze gupfa ari abantu 677 urumva ko rero mu gihugu cy'Ubushinwa bageze kure bahangana n'iyi COVID-19 ku isi muri rusange reka turebere hamwe ubwo natangiraga kino kiganiro ndi kwitegura kwinjira muri studio ku isi byagaragaraga ko abantu bamaze kwandura COVID-19 ari abantu 100,000 na aba ari abantu 1,225,000 n'abantu 687 kugeza kuri iyi saha ubwo tuvugana kuri ubu noneho ubwandu uko buhagaze abantu bamaze kwandura COVID-19 ni abantu 1,235,732 urumva ko bamaze kwiyongeraho abantu benshi cyane noneho ubwo nategura agaciro kiganiro abantu bapfuye bari abantu 66,520 bamaze gupfa muri rusange ku isi ariko kugeza kuri ubu ngubu kuri isa tuvugana abantu bamaze gupfa ku isi ni abantu 67,196 urabona ko biyongereyeho cyane noneho abantu bamaze gukira ubwo nategura agaciro kiganiro bari abantu 253,864 mu gihe kuri ubu abantu bamaze gukira ari 255,589 urumva ko uko amasaha agenda yegera imbere uko iminota igenda ishira niko abantu bagenda bapfa niko abantu bagenda bandura COVID-19 niko abantu bagenda bakira ariko nabo abantu bakira kandi bakaba ari na benshi ariko nanone abantu barwara nabo bari kugenda biyongera icyo dusabwa rero ni iki cyo dusabwa ni ukwirinda twubahiriza amabwiriza ya Leta y'u Rwanda yamaze gushyiraho mu kurwanya iyi COVID-19 dukaraba intoki kenshi gashoboka cyane kwirinda kwikorakora mu maso uko twiboneye niba utakarabye intoki wikiri gukora mu maso yawe ukora ku maso ukora ku mazuru ukora mu bice bigize mu maso hawe ni ukuvuga ngo wirinde kandi kuramukanya ibindizera ko byamaze gucika ku Banyarwanda ndetse no ku isi muri rusange ubyirinde wirinde ingendo zitateguwe cyangwa se ingendo zidafite intego kuko hari abantu bakomeje kugaragara mu mihanda bagendagenda ubona ko nta gahunda bafite guma mu rugo gahunda ni guma mu rugo gumana n'umuryango wawe muganire muri iki gihe hari byinshi byo gukora n'umuryango wawe mufatanyije kugira ngo iyi COVID-19 nirangira muzabe mufite noneho intego nshya kugira ngo na bwa bukungu bwaba bwarangiritse muri iki gihe tujye kumaramo ariko hari benshi kuri ubu ngubu ubukungu bwabo buri kwangirika n'ibintu byabo byinshi bikangirika noneho mufate icyemezo cyangwa se muganire mumenye icyo muzakora iyi COVID-19 nirangira reka mbashimire rero mwese twabanye muri iki kiganiro anti coronavirus campaign nge na Liliane Iradukunda mukomeze mugire ibihe byiza bifuriza kugira ubuzima ubuzira COVID-19.